gusa abagore benshi most of them bacitinga mu rushako abagabo nibo bashyira icyo kiraro cyo kugira ngo umugore acitinge nubwo abagabo batabyemera ariko that is the truth and fact biragoye biragoye kugira ngo umugore abyuke mu gitondo atekereze kujya gucitinga umugabo ubu ngubu abagore babifite abagabo nibo bacitinga benshi babuze abagabo babo amufite ariko akamubura umugabo akagenda akagira Rwanda ntacyo ari gukorayo ntaki umugore agasigara no muri Kenya umugore ni umuntu afite umubiri uri active yamenyere kuryamana n'umugabo Monday to Friday amaze imyaka 5 atabona umugabo what did you suspect her to do umugore afite umugabo nubuhaha niwe wishyura inzu niwe provide niwe everything ahuye na hari ya manamayina cyange injuguna njuguna yaguze gaze yishinzu yagize gute what did you suspect she we cheat kandi mu gucitinga nugiye bose barajijutse ngo aribuka n'uburyo bwo kwiprotege kandi saba ntose afite umutima wo kwango I will do abortion ese ndamane kukuboko mu murenge kuri ino myaka afite ntawe umuntu waba warambonye mane kukuboko azaza hano muri comment abivuge ntago ndamari kandi ifite amatsiko ngo ntago witwe kiyaye mu nyamurenge amatsiko yivara mana yanjye we niba rimera rite yeni mu munsi naryambe bizabimeze bazige zakandagira abantu bose bakubona muzanyira ubundi cyakufukwe zaba mbundi banza zana niraramo zaryambaranye mu rusengero dusezanye ngaruke ndi ryamemo ndi bwata ariko ubu koko iyi myaka yose niwe nari ntegereje ye mfite kugerageza mu moko yose imana yaremye utavanyemo n'ubwoko n'ubu nabo nakuri gikobwa kize gitoya kibiraso byiza bagafata ni igice cyo kiri muri Amerika kire kitameze neza umwana afite nge ndu muhungu mamanje bankamwereka abageni bombi atarabaza ngo ese akagakobwa anza uyu atuye he kamwe atuye mu Jakayore atatu yo moja kwa naho uyu nguyu atuye muri Amerika nyabuno mukazano hanze azajya twishyurira inzu azatwishyurira ugasigara igice cyo kiri gukaduma ntago bakwita ikiyayu wanyu ntago naba kayayu ngo ndute utu tuyayu tw'abagabo twirirwa mu makanisa tutazi uko abagore baba bariye n'uko abana baba bize n'uko abagore baba baryamye bakirwa hari ababeshya abantu ngo barimo barasenga ntago naba kayayu ngo ndeke umugabo umenye yuko Clarisse Hirwa ari mu Rwanda akaza kukubeshya ngaje gukura ibiheko mu cyumba cyawe ntabwo ngiye naba kayayu ngo ndute umugore uba ufite abana mu rugo akagenda akajya kwicara kuvuga abana b'undi mugore mugenzi wiwe nta n'umuntu ndabeshya ngo Imana yambwiye inde mbeshya ko Imana twahuri henga imbwire ntumbwira ngo injyana ziri umwana uzajyana utayikubita inkonji mu mutwe ubu mwana muri muhaga wamukubita namukubita mu mutwe inkonji namubabaza zagenda uriya mwana wa kibirinduye n'uriya mugore uyera kibirinduye agishyira heza nicyo kintu ikibuno yo muziraje mu Rwanda uriya mwana wa kibirinduye tuzibirandurana kandi izo ni buriya wa kibirinduye iba ari ryago riyati ariko nono nduwe uyera kibirinduye yese ni muzima I don't believe my ikaze kuri Hirwa ndi Clarisse nk'ibisanzwe amahoro y'Imana nabane namwe tabasuhuje aho muri hatandukanye hose iburengerazuba iburasirazuba amajyepfo amajyaruguru ubwo isi harya ntigira izo mpande nayo amajyaruguru amajyepfo uburengerazuba n'uburasirazuba mwese ndabasuhuje ahantu muri ku migabane itandukanye abumva uru rurimi dukoresha bose ndabaramukije amahoro y'Imana akomeze kubana namwe ese nyagasana aracyabarinze njyewe arandinze hano muri Kenya ndashimira Imana so uyu munsi rero nk'uko umaze kubimenyera akenshi bandi kumwe n'umuntu turi buganire umuntu tugiye kuganira ntago ari mushya kuri Hirwa ndi Clarisse amaze kuba umusangwa amaze kuba umusangwa ubushize twaraganiriye ku bintu ariko tugenda tubicamo adusezeranya ko azagaruka so yagarutse rero so ubu
Oya mvuga. Karibu senti. Karibu. Stade. Karibu. Abanyakenya barasabwa ngo Cynthia. Bana ni Cindy, Cynthia, Cynthia, majina mengi. twebwe tukavuga ngo Cynthia. Senti, karibu na none kuri Hirwa de Clarisse. Nasante sana. Nanjye ndishimye kongera kugaruka kuri ino channel. Nibutsa abantu ngo mukore subscribe, share, comment, kandi muzamwifuza kongaruka muzajye mubyandika ariko muri comment bajye n'ibyo bibona, sibyo? Babyandika pe. Bakwereke, batwereke nyine umutwe urukundo urukundo. murutwereke hano muri comment. So rero Cynthia nubwo nkuvuze ntanjye nkuvuga izina Cynthia burahari nk'abantu bashyashya bagiye biyongeraho batazi amazina yawe Cynthia ninde Cynthia ni muntu ki ndagira ngo ngere ubibwire Nitwa Mwiza Cynthia cyangwa Nyamwiza nkaba ndi umukobwa w'umunyamurenge nkaba ndi umufiyemere nzajya nkomeza mbivuge kubera ko proud to be I'm proud because now ndi umufiyemere nta kindi ntago ndi buvuga ibyo ntari byo iyo buri muntu yasabwe kwivuga agomba kwivuga neza ni njye Nyamwiza nkaba ndi umufiyemere nkaba mfite umwana w'umukobwa bita Piana nkaba ntuye Nairobi ubu niyo wajya kunshaka ntiwambura Mama nkaba ndi Piano. umuhairdresser ndogosha nkanasuka nkanakora makeup Oh, burya bwose ibintu byose biri bijyanye bijyanye na n'ubwiza. beauty ku bagabo ku bagore you can contact Rahim. Ese warabyize? Nibyo I'm a wize? hairdresser by professional. Oh, ese burakubyiga bisaba nk'igihe kingana iki? Njyewe nagiye muri hairdressing technical yitwa Mamiz Uganda abantu bari Uganda nda barayiza ahantu bita Masaka muri 2013 ndangiza 2014 Oh, mbese wize wabaye na imyaka Uganda. ibiri nabaye niho nigiye Uganda imyaka nyine ibiri nizi hairdressing so muri iyo myaka ibiri sisiteme zano ziratandukanye ariko naha ngaha hari amashuri pe ku bana bashaka kwiga bagira gute hano hari amashuri gukora ibintu wize buriya ni byiza kurusha gukora ibintu gusutoraguye mu muhanda so ndarangiza nkora internship almost internship yari nk'umwaka ariko nahise nyibonamo n'akazi Wow. internship ni ugukora ibintu wize mu buryo buri practical no guhura n'abakiriya customer care the way to treat customers kumenya ibiri ku isoko ibikenewe kumenya ibyo abantu bashaka muri uwo mwanya nyine ubikora kuri internship ni nka stage ibyo bita stage mu Rwanda Yego, yego. so ni byiza njye buriya nshyigikira cyane umuntu ukora ibintu wize kurusha ibintu gusa Nibona n'abantu bize guteka babateka bitandukanye natwe nyine duteka tutarabyize so ni ukuvuga ngo kwiga kumenya ugakora ikintu wize ugifiteho ubumenyi ni baba bafite byiza ingano bapima hari umushuti wanjye bita Jackie ndamusuhuje dukunze kuba turi kumwe hano kenshi cyane ni umutetsi kabuhariwe so njya mbona turi guteka ari gupima apima utuntu apima agapima amazi agapima niyo tugiye gukora ntuza ama pancake arapima ifu agapima nyine ibipimo uzi muri iyi bira mpamvu apima reka ngiye ku ruhande rwanjye rw'ibyo nize njyewe mbere yuko tuvugenda ngiye gutera umuntu produit reka ntange urugero kuri produit mbanza kureba umusatsi w'umuntu nkamenya produit nkoresha ariko umuntu utarize ashobora gutera produit iyo ari yo yose ariko njye ushobora kunzanira umusatsi nkafata texture y'umusatsi wawe nkamenya ngo uyu ngu ndakoresha Revlon uyu ngu ndakoresha Miyadi uyu ngu ndakoresha TCP bitewe n'uko umusatsi wiwe ugize gute umeze ibyo rero ntiwabimenya utagiye ku ishuri kubyiga Yego. nda dread njyewe umuntu ashobora kuza nkamwambia ngo singusuka akambwira turasanga ati singusuka kubera ko mbizi ko ndagusuka dread ejo mu gitondo uzazigera akigera ngo kandi ubreming ngiye kambaza impamvu kubera nkamusobanurira umusatsi nkambwira ati umusatsi wawe uri so weak you don't need a dread you need this kubera ko nize kumenya umusatsi uko uteye n'uko umeze n'icyo ngomba kuwukorera Wow. Murumva rero abantu mukeneye ubwiza abantu mukeneye gukoresha imisatsi abantu benshi ndabizi imisatsi yarabananiye ahubwo nanjye ndaza unteretera uwanjye cyane imisatsi yarabananiye cyane cyane hano muri Kenya abanyakenya batwicira imisatsi Of course kubera ko abantu benshi hano muri Kenya cyangwa se abagore benshi abagore bakunda kujarajara ariko buriya ntura nk'urugero njyewe ngira ahantu hamwe mvuriza umwana
ngira ahantu hamwe ngurira umwana inkweto ngira ngira umuntu umuzanira imyenda buri kintu ngiye muri karisengera iduka rimwe nguraho ibintu nabo ninge n'abana afite amafaranga bazankopa eh ni ukuvuga ngo umutwe umusatsi it's a part of body ni igice kimwe mu bigize umubiri wawe nuza nkawufata ukuri akawufata uri akagufata uriya ntago bazawufata bihuye exactly hari ikizangirika kuri uwo musatsi wawe the way I treat hairs it is the different umuntu wundi na treatinga mu musatsi nje nshaka kubanza nkamenya ngo umusatsi wa Clarisse ukeneye treatment ukeneye gukorerwa steaming ukeneye gukorerwa blow dry cyangwa nta nubwo ukeneye ukeneye gusuka ntubikeneye nkamenya the way to deal with Clarisse so ni unuzenguru kabinda ya saro zose exactly you have to sete amwamwumvisha yangarutse cyaje buzera biraze zibyora uri buraso kujarajara eh ni kujarajara nibyo cyo gituma umuntu ubundi bavuga byango ni ndaya kandi kuko nyize no kubyumva hano mu rusengero bavuga ngo indaya zo mu rusengero ugasanga umuntu umuntu ava mu rusengero runo akajya muri uru ngo yirubura izo zimeze nk'abari gusogongera kera mu Rwanda barasogongeragaho benza agasheru kajya yuko wayirubura yirubura kwirubura ni ukwiyakiriza rikunze gukoresha abanyamurenge cyane kwirubura ugasanga wenda ya makanisi ni ikibazo yirubuye hano ajya kwirubura hariya yiyakirije abantu bakora uburaya mu bintu byose mu bireke niba ari mu ikanisi icara hamwe umenye umushumba wawe niba ari muri salo umenya hamwe niba ari inzara birafasha n'umuntu gukorera ikintu kukumenyera akamenya ngo Clarisse ibi bintu biramushimisha iyo aje nkamutinza biramubabaza iyo bigenze gutya bimumera gutya kundi utuntu tumeze gutya akakwiga ugasanga ufite umuntu uri professional about your hair uzi uburyo agutreatingamo no mu ikanisi ngira ngo niko bijya bigenda nubwo ntajya njye cyane Nese senti ukorera ahagana he? Njye nkorera Nairobi West. Oh, nkorera Nairobi West. Harimo akagenda uturutse hano. Harimo akagenda ariko si kure cyane. Ntabwo ari kure cyane. Nairobi West ndahazi njya mpatemberera. So guys nguwo rero Cynthia mwamwumvishe nuwo nubwo twabanje kunyura mu kutuntu twinshi ariko uyu munsi nifuje ko atuganiriza abafite ibintu byinshi byo kuganiriza abantu bumva runo rurimi rwacu abafite imva byinshi pe sinzi ko nabivuga ngo mbirondore ariko uyu munsi yifuje ko tuganira tukaganira ku kintu kijyanye n'iki harya senti babwire topic y'uyu munsi ni yawe topic ni yacu twese ndabizi kandi ariko turi kuri kamera na ababyeyi ndashaka cyane ko tuganira ku burenganzira bw'umwana tuganire ku mwana mutoya ntabwo ari byiza ko duhora tuganira ku byacu nk'abantu ariko abantu baganira ku bintu byacu abantu bakuru challenge ibyo ducamo bakibagirwa ko kugera aha ngaha hari urundi rugendo rwo hasi rw'umwana so it is good to talk about kumpande zo tutwana dutoye de okay tugiye kuganira ku burenganzira bw'umwana umwana mu buryo kibwose yaba yavutsemo yaba yavutse ku buryo abo bamwe na bamwe mwita ko ari uburyo bunyuranyije wenda n'amategeko se buriya ego ariko ubushize mwe ko senti yatubwiye ati uburyo kibwose umwana yavukamo niyo destiny ni ubuzima ni kuma imana iba yarabiteguye so uburenganzira bw'umwana uwo ari we wese yaba ku mwana ubana n'ababyeyi bombi yaba ku mwana wavutse ariko ababyeyi be ntibabashe kubana yaba ku mwana w'urukundo kera babitaga ikizina kitari cyiza icyo tuzanabakubita icyo kizina rwose kitari cyiza bafite abana amazina nk'ayo bafite kuzaba ministre na president akorekereza ko ibintu mu Rwanda byacitse ntabwo bikivuga no urabona ubundi ni umuco mubi sinzi ukuntu nabyita kubera ko nyari ibintu njya nkunda kwibaza Clary ese mbere y'uko idini riza cyangwa itorero riza abana bavugaga icyo gihe bitwaga bate kuko ntabwo habaga harabayeho kujya mu rusengero no kujya mu mategeko ntabwo mbese niba
Ariko ni my point. Nyenga byakunda mbere yuko idini riza. Dufite abantu twakomotsemo batigeze amenya urusengero ko rubaho. Bigeze amenya ko gusezerana mu rusengero bibaho. Abantu bakera baryangombe basamiraga bajyaga mu misozi bagasenga Imana batazi batabwiwe. Kandi bakoraga marriage. Hamwe wasangaga umugabo afite abagore nka barindwi. Yego. Afite n'abana biwe nk'ijana. Batagiye mu rusengero tagiye no mu mategeko abana bitwaga abandi. Bitwaga abana b'umuntu nyirukubabyara. Ugasanga ahubwo ngo banashakanaga ugasanga ngo umwe baramuteruye bamushyize mu ngobyi amushyire n'umugabo atazi. Kuko iwabo nyine kandi ikintu gitangaje abo bana bakundaga ababyeyi babo. No babyeyi baranakundana gasanga ngo hari poligame umugabo afite abagore nka barindwi bose ari abagore be. N'abana bose ari abana n'abana bagakura bakavuga ngo twese turi abana turi abarunaka ariko ntago hariho kuvuga ngo kubera ko batagiye mu umuntu aritwa izina runaka kandi twakomotse muri abo bantu. Niyo mpamvu cyagiye nakubwiye ndahuye ngo any situation happened hakabaho kuvuka ku mwana. Umwana ni umwana kandi uwo mwana afite uburenganzira bwo kumenya ngo mwiza niwe papa wiwe na runaka babyaranye ni wese. None se mwe reka nkubaze akabazo gatoya urabona kuri kino gihe umwana umukobwa ashobora gukundana n'umuhungu nyamara gukundana n'umuhungu bakaba urukundo rwabo rwavamo umwana ariko nyuma aho ntibashobore kuba babasha kuba kubana. Noneho nyuma wenda umuhungu wenda akazahemukira umukobwa akaba atamufasha kugira ikintu akaba atamufasha kurera umwana atamuhereza iyo ndezo imwe bamwe bita indezo akaba atamugurira biswita nyine ntamenye imikurire y'umwana so wenda nyuma yaho akazagira amahirwe cyangwa se tureke no kugira amahirwe yo gushaka akaguma aho ngaho ariko we akumva muri we kubera ubuhemu se w'umwana yamuhemukiye. Erega yabuhemukiye nde ubwo buhemu hagati yawe n'umwana nde yabuhemukiye yabuhemukiye nge reka nyine tuvuge gutyo sibyo ubwo noneho ukasanga umukobwa agize ikibazo cyo kuba yagira kubera kwikorera umutwaro wenyine akabagize ikibazo cyo kuba yabwira umwana ukabona yanze umuntu babyaranye aramwanze cyane rwose yarampemukiye ageze gute ntiyanshatse wenda wenda uwo ngo yashatse n'undi umwana nge ntashaka kuzamumenya na rimwe ntashobora abakobwa nk'abo ubabwira icyo ngo ubibona ute reka nkubwire Clary habaho gukundana k'umukobwa n'umuhungu nk'uko nge nakundanye na se wa Piana reka nge nitanga urugero kugira ngo byumvikane vuba habaho gukundana hagati y'umukobwa n'umuhungu njyewe nkakundana ubujiji bw'ubwana bwo kuba gitoya nkasanga nakundanye n'umuntu utari responsible as a character uyu muntu mu miterere yiwe atari umuntu uri responsible njyewe nkabijiji cyangwa ngiye nkabigwamo nkabibyariramo ayo ni amakosa yanjye njyewe mwiza wabyutse mu gitondo sintwara igihe cyo gushishoza sintwara igihe cyo kuvuga ngo uyu muntu kweri uyu muntu niwe muntu nkwiye kubyarana n'uyu muntu uziko hari n'abantu babyarana reka nkwereze nk'iki gihe uziko hari abantu babyarana adafite vision yo kubana n'umuntu ndashaka kubyarana n'uriya muntu uriya muntu harimo karakita nziza y'urukundo yo kwitaho he can become a good baby daddy. Urumva niba njyewe naguye ku muntu Fedia naguye ku muntu utita ku bintu naguye ku muhungu tazi kwita ku muntu naguye ku muntu udafite umutima wibwira ngo uyu mugore njye wamuteyinda ngo gutwara responsibilities nkita kuri uno mwana ntago ayo makosa ari uyu mwana uri munda ayo ni amakosa yanjye njyewe mwiza rero iyo umaze kumenya ko ibintu bimeze gutyo hari uwo wahuye n'umuntu uri irresponsible hari n'uwahuye n'umuntu uri responsible but who are not ready to marry you. Hari umuntu wahuye n'umuntu amutera inda ariko umuntu aremera ko indariya ari yawe ariko nawe wenda ntiyakubonye imishusho yuko waba wife home ariko kubera ko habaye gutwara inda he's not ready to tell you to do abortion. Hey, he's a good man ubwo byabaye agatwara inda reka byara umwana tuzagira gute tuzamurera ntabwo
abo bantu nibahuye ariko bombi bakoze igikorwa kimwe sibyo hari uwo wabyaranye nawe udafite inshingano hari uwo wabyaranye n'ufite inshingano ariko utari ready to marry you ni iki gikorwa muhariye wiga uburyo bwa co-parenting bitewe n'umuntu mwagize gute mwabyaranye nge nkanje nkamwiza pana abantu ari kundeba hari abese afite uburenganzira bwiwe impamvu icarukiga kuri yo co-parenting ni ukubera umwana kubera amarangamutima y'umwana ku muntu wabyaranye n'umuntu utari responsible at all umwana afite uburenganzira bwo niba wagiriwe amahirwe ukaba utahuye n'imbobo hariya Clari ngigutera inda utaza hiva utaza hivuka wakundanye n'umuntu wakundanye n'umwana yenda someone uzi ni wabuze ni iki emera mu gihe wabyaye umwana byana nko gukabwira n'umuryango w'abantu biwabo bakya wenda abo bazi cyangwa se byukana nko kabashaka kubamenya kandi ariko nubwo uriya muntu atamfasha ariko umwana niki nuwanyu ejo wazabyara umwana ukamwereka iwabo ati done ni hari iwanyu n'umwana gakura avuga nawe ubwa akabyibonera n'amaso kandi kubera ko hari itandukaniro ry'umwana uzabwira ati impamvu ntakweretse so ntabwo so ari responsible ntiyakwitayeho n'umwana uzabona se akamenya ngo n'uyu data ariko ntiyanyitayeho kandi yaranzi nanjye nari imunzi none se nibyo nibyo ni byiza ko ushaka kubwira umwana ububi bwa se yaba yaragukoreye kandi atiri ntabwo ugomba kubimubwira tu ari age ni nkihe myaka ariko mu myaka myiza y'umwana amaze gukura nawe yifuza ni nkihe myaka nk'urugero rw'imyaka ushaka kubwira umwana urabona nk'umwana imyaka 18 12 umwana nyine tuvuga ngo umwana yakuze nawe agira amatsiko yo kumenya why not my mom atabanye na papa kuko azi ko abandi bantu wenda babyarana babana ubufite main question abafite ibazo byinshi byo kukubaza nawe ubufite ibintu byinshi byo kumusubiza make sure ko wakavarinze aha hasi hataragera kukubariza ibibazo ku buryo kumusubiza ibibazo bizamworohera kubyumva aho hasi uhakavaringa gutyo aha hasi rero uburyo uhakavaringa n'ubuye ngenda guhereza nk'urugero njyewe I use to take my child to see her grandparents kuri side ya papa wiwe akamenya ngo dad is my grandma that is my grandpa that is my uncle that is my aunt that is my dad you can't from noise ubeshye pia numubwire ngo yose ngo uyu niwe papa wawe ntabwo ushobora kubimubeshya but she knows my mom suffered a lot my mom worked hard me to go to school me to eat when igihe ndwaye ni mama unjyana kwa muganga igihe nkeneye imyenda ni mama unjyana sirakangurira imyenda even I have never seen my mom to talk with my dad I need this she knows that but she knows her dad as you were movies sahanapfa hari ibintu uyu munsi ndarika ejo nshobora gupfa nshobora gupfa umwana akavuga ati mama yapfuye none iyo mba nzi wabo wa papa umwana akareka gusigara mu myanya y'intoki wabo w'umuntu rega nubwo haba habihabari wabo so rero ubwo we icyo ubwira abakobwa bashobora gutwarwa n'umujinya w'ibintu byabayeho bagomba kubwiza abana babo ukuri bakabereka iwabo niyo haba harabayeho ibibazo uko byaba bimeze uko ariko kose ntago ibyo bibazo biba bireba umwana kame ni ibyanyu mwebwe babiri ariko umwana ntabigiriremo issues izanye nagiranye na boyfriend wanjye twabyaranye twagiye guhura tugateretana tugasohokana umwana adahari why not my kid supposed to involve ni nka wa mugore ushwana n'umugabo agafata abana agakubita ngo arimo arakubita ngo kubera umugabo ngo bashwanye wewe washwanye n'umuntu wawe mwagiye gufata imyanzuro yo kubana abana badahari muraje murakindaguranye mu nzu urangijezanya abana b'amarayika batazi n'ibyo mwapfuye uzi ko buriya abana baza ku meza kurya yewe kera nkiri umwana we na yose yanga kigenge nivuze ubu mama utajya uryama we aba ntago bayumva ibintu tuba turi kumva mu buriri kuko my mom worked hard ariko naho raganiza we nta bitotsi agira ntaga ngiye nkiryamira ibiryo byaza nkirira sinzi ukuntu ba ariko ubu ngubu now I know nanjye ndabibona mu gitondo mbyuka ijoro abandi baryamye nkagenda nkagera kugira nkagira so let kid knows what they supposed to know
ku myaka nyayo eh reka umwana amenye ibyo agomba kumenya ku myaka reka umwana y'imyaka biramenye ibyo umwana y'imyaka biramenye uw'imyaka itana amenye ibyo nta mpamvu zo kugira ngo ngiye ninjeze uyu munsi umwana wanjye mumubwire ngo urumva ngo songo byagenze ukungu byagenze ukungu bya nawe azagera mu myaka umukobwa akura akaba inkumi mwicaze mbwira turabizi muri no myaka bigenda uko shagura niki nkuko nanjye byagenze uko urabona byagenze uko ingaruka zarize eh ukamwihaho urugero ukamwereka ukamubwira aha bari kubyumva kubera ko ari mu myaka yabyo ariko ubu ngubu wafata uriya mwana wawe ukamubwira ngo byagenze uko ubu sarabizi noneho urundi rugero nshaka kuvugaho ni iki ubwira ababyeyi bavuga ngo abana ntago ari ngombwa ngo ubabwire iyo situation yaba yarabayeho ugomba kubihisha niba ugize amahirwe akagira wa mukobwa agashaka umwana akarerwa ugomba kubihisha ngo ntugomba kumubwira kuri atari papa we ngo ntago bibaho nibire kirazira kubivuga azabyivumburira azabyimenyera yarabaye mukuru yarakuze wenda afite nk'imyaka 21 yo gushaka 18 nyine gutyo atarabanje kumubwira gake gake akiri mutoya abo babyeyi ubabwira iki uziko abana benshi uziko abana benshi batwaye amada kubera kutaganirizwa uzi yuko hano hanze hari abana bashakanye mushiki na musaza kubera ko Clarisse yabyaye umwana ntamubwire ngo nkubyara hariya umwana agahura na musaza we ku ishuri bagakundana atabizi urukundo bageze kuri ibintu byose barabigerageje bakoze icyo bita to try they tried all things then end of the day nikakuzarira umukazana amureba ukabona ni ugashoberwa none se ubwiyo bigenze gutyo ikosa riba riryande kosari bari iryanye abari iryo mubyeyi hari abana batazi yuko nyuma yo kujya mu mihango ashaka kuba gutwara hinda nubwo abari ku ishuri abajyango nibyo ku ishuri urabona twagiye twiga mashini ariko tukabona nyine nibyo kwiga tukabona ubusibi aya makomponenti yakora iki ubu nibwo umuntu akora ati isabune wasanga kugira ngo umuntu akore isabune agomba kuba yarize iki yarize shimi kuri iyi myaka nyine uri mukuru ariko nge ni ugurisi nge kubenge nage twagiye twiga ibintu ku shuri nge nkumva nyine ari ukwiga tu nange bijya bimbaho nkavuga nti nsubiye mu ishuri muri segonde najya mba abantu wa mbere nge mbona ibintu nge n'ubushakashatsi maze kubona bwa life nge mama nasubiye ku shuri rwose nta muntu wancaho kubera ko igiye twiga ibintu rero hari abana atazi ko nyuma y'imihango ashobora kubaho gusama hari umwana uzi ko abahungu bose bashobora kuba ba dadi hari ibintu umuntu ajya nkubwira uzi buri impamvu bano banyagihugu cyangwa abazungu bakunda gushaka abakobwa bakuze cyangwa uzi impamvu umunyaka yagiyecana na girlfriend bakabana imyaka 5 ari aba girlfriend na boyfriend after 6 years akaba ari rwa making a decision yo kubyara ni ukubera ko hari imyaka umwana abamo itari imyaka y'ubukure yo gusobanukirwa ikintu uburyo bwacyo niyo mpamvu abakeneye guidance nonona cyane ku mwana w'umukobwa umwana w'umukobwa buriya akeneye guidance byibuze akasimbuka imyaka 20 buriya umukobwa akura neza arengeje imyaka 25 nk'iyingiyi turi mu butwe turi bakuru niyo mpamvu ubu ngubu ikintu cyose nshaka gukora ntakagira umuntu kubeshya ngo hari umuntu wantera kugikora njyewe mba nicaye nkafata umwanzuro nkagikora ubu Clarisse ikintu wakora ntabwo wambeshya ngo hari umuntu watumye ugikora uba wicaye ukagitekerezaho ukagikora research kubera kugeze muri iyo myaka so hano muri iyi myaka y'abana bacu hano bari batoya day and day biba byiza iyo umubaye hafi ukamwumva akakubwira side yiwe nawe ukamuhereza iyawe mugahuriza hagati ibitekerezo mukavanamo igisubizo when I talked with mom she told me that and that kozi iki nkakora ikibisha icyo ngo icyakakigendana niyo mpamvu mu myaka nyabwira umwana when you get a boyfriend bring him here uziko bona benshi abanyakenya imyaka 16 bafite ba boyfriend barabazanye ndi kubeshya abantu ari kutubona kuri kamera wenda abandi bari mu bindi cyangwa se abana b'abazungu
umwana w'imyaka 15 afite boyfriend akamuzana mu rugo akamwereka mama akambwira mama this is my boyfriend nyina akabona hahera akamubwira muganiriza nawe numubona hagararanye n'umuhungu inkoni imihoro si yashize utanye uvuga ati ha kandi biri abindi nacyo bire ni ibintu biri nacyo ni nayo mpamvu hari igihora n'abana naka ngo yatwaye intanga ari mutoya aba reka ntange nk'urugero nko kubanyamurenge nabagore bangaye babanyamurenge bashakwaga bagejeje imyaka 20 14 14 iriya myaka nyine umukobwa agiye kandi mvuga ngo igize 25 kuba wajinje hano ubu satani garazamutse bageze aha ngaho umuntu agera 26 aho imyaka myiza umukobwa gushaka ajijutse azi gukora azi kubaka azi the way to add value on marriage ntagi hagije mu gitanda gusa marriage it's a beyond it's a ministry ikeneye ubwenge ikeneye to add more values kuba marriage but yes ariko umuntu agiye imyaka 26 ngo yarajinze ukibaza kujinga yarajinze yageze muri menopause ntashobora kubyara yarajinze ubwonko bwafashe ayisi ubu ngubu nta gushaka kumubwira ngo yumve yarajinze aho gukura ubu ngubu yasubiye hasi ari gukamba kamba ukibaza no meaning yo kujinguka yibura ha so ni ukuvuga ngo umwana umukobwa uri hasi imyaka 25 abakiri umwana kumutwara gahoro kumuganiriza kugira gute urumva ariko kuvuga ngo yakifuza umuhungu cyangwa yakifuza umugabo nta nkaba ndewe ngo baba mama banda abantu babaye ruguru muri Kongo barabizi bashakwaga 12 13 10 oya na mama yarambiye bamwangiye ashatse afite imyaka 25 yarambiye ari yakuze no mu Rwanda ni Burundi abantu bashakwaga ari batoya ari bato cyane ariko twebwe ubu ngubu turi civilized turizi turaho ngo uyu muntu ni umwana uyu ngubu ntiyaba umugore ariko uyu muntu ari muri puberty ari mu myaka yatangiye kugaragaza ko yabaye inkumi yakifuza umuhungu yamenya ko boyfriend ahari udacunze yabamo kuryama na yagira gute how can I guide my kid nicyo tureba ku buryo byibuze umupushing akagera mu myaka myiza yo kuba umwanga avukwiriye nyine wo gushaka wo kuva ku rugo ya noneho ikindi kintu nshaka kukubaza hari ibintu njya numva cyane cyane sinzi impamvu mumbabare ntagaruka ibasira abavandimwe b'abanyamurenge hari ibintu njya numva niba ari amagambo rero ariko hari igihura n'umwe muri bo akakubwira nibyo ndababwira aho yaba aratubeshyera wapi ibyo byari bya kera ugasanga nko nk'umudamu arabyaye amaze kubyara abyaye nk'abana b'abakobwa gusa yabyara nabo bakobwa gusa bakamubwira bati ntago wabyaye ntago ubyara rwose wowe umeze nk'ingumba noneho ntibamenye ko buryo umugabo ari utanga igitsina umugore agomba kubyara umugore ari receiving umugore ni akabati babikamo n'inkigi inda y'umugore ngo ni amagi ntago bize ntago ibyo birasaba umuntu wize biology niwe uri bubyumve umugore ara receiving umugabo agatanga noneho yamara kugira teshwa ndumva ari uguteshwa umutwe n'imiryango uriya umugore wawe ntiyabyaye jya gushaka umugore ubyara abahungu kandi bazi tuzi neza ko umugabo ari utanga igitsina so ugasanga nk'umugore nawe agiye gushaka umugabo umugabo wabyariye abahungu ngo amubyarire umuhungu noneho wenda par chance wa muhungu akamubona ariko atamukwiye ku mugabo we pare mwaka akabona umukobwa par chance akacha ku Rwanda yashaka kwa mugabo byara abahungu akaza akabyara umuhungu muri rwa rugo kandi umuhungu cyukuri atari umugabo we noneho urambira ngo uwo mwana w'umuhungu uri mu bana batari aba nyina taru wase witwa satari wese uwo mwana urimo aho hagati we abagomba kurirwa gute abagomba kubwirwa ise umuryango abagomba kuko kirubisha ku ruhande ese umugore umugore wacitinze ariko urabizi ko ibyo bintu bibaho ubu ngubu abagore bafite abagabo nibo bacitinga ntabwo bacitinga kubera iyo mpamvu ubenshi bacitinga kubwo impamvu ugiye kubwira hano
benshi babuze abagabo babo amufite ariko akamubura umugabo akagenda akagira Rwanda ntacyo ari gukorayo ntaki umugore agasigarana muri Kenya umugore ni umuntu afite umubiri uri active yamenyere kuryamana n'umugabo Monday to Friday amaze imyaka 5 atabona umugabo what did you suspect her to do umugore afite umugabo nubuhaha niwe wishyura inzu niwe provider niwe everything ahuye na hariya na mayina cyange injuguna njuguna yaguze gaze yishinzu yagize gute what did you suspect she we cheat kandi mu gucitinga nuge bose barajijutse ngo aribuka n'uburyo bwo kwiprotege kandi sabantu bose afite umutima kwa ngo I will do abortion gusa abagore benshi most of them bacitinga mu rushako abagabo nibo bashyira icyo kiraro cyo kugira ngo umugore acitinge nubwo abagabo batabyemera ariko that is the truth and fact biragoye biragoye kugira ngo umugore abyuke mu gitondo atekereze kujya gucitinga umugabo none se nk'uwo nyine mugore barakubwira ati urasa nkaho utabyaye kandi mu byukuri abana bose ni abana kankubwire imana ishaka kuguha umugisha mu mwana w'impumyi imana ishaka kuguha umugisha ukabya mu mwana w'ikimugufite mu banda ari w'umuga yari akaba ari ukubera umugisha imana ishaka kuguha umugisha kuguha mu mukobwa n'eshaka kuguha mu muhungu kubera ko imana ni yitanga karari nta muntu ugira amahitamo mu bintu kubyara no gupfa nta muntu ubigira amahitamo ibindi bintu twagerageza ariko ibyo bintu bibiri ni imana ibitanga ni imana yonyine ibishoboye urumva umugore akubyariye abana abakobwa beza badafite aho bamugaye kandi ubu n'abakobwa niyo bastandinga no ku miryango no kureza abahungu kuko asahura ajyana iwabo ariko umuhungu asahura ashyira umugore uki umugore akaba guilty most of time ntiwabyaye ntiwabyaye what did you suspect aragenda ajye gucitinga gusa namara gucitinga wenda tuvuge hakazamo umwana nabwo hari ubundi burenganzira bw'umwana bagiye guhungabana ho mu muco wacu wa Kinyamurenge abagabo benshi bafite abana bataraba cyane pe nge na mva suku kugira ngo sinzi ndi bari nge ubyumvanye ariko that is the truth nge impamvu mbivuze gutyo ni umudamu abagore benshi bafite abana baba sebukwe abagore benshi abana baramube bafite abana b'abapangayi ugasanga wowe urabizi kuba Mombasa icyumweru cyose wasize kirumuntu cyawe ni ikigabo gifite ubwanwa nicyo kiri gucungura cyane ahantu kikagufashaho utari iyi mpamvu nayifuza naganire n'umudamu ari kumbwira ko ate abyaye kane abyara abana b'abakobwa gusa bahora bamubwira nyine ko atari yabyara ubwo se akora iki niba atarabyara none ari gushaka ngo hari umugabo arabwagura ari kumbwira ngo hari umugabo nyine afite nyine wo kubyara abahungu gusa ashaka ko amubyarira noneho ikibabaje uwo mugabo ni umugabo wa mukuru we umugabo ari kumwohereza agenda araba mubyarire cyangwa uwo mugabo ni umugore we kubera gutesha umutwe waba w'umugabo bamwe noneho icyantangaje uwo mudamu nta nubwo umugabo amutesha umutwe ni waba w'umugabo karari reka nkubwire kugira ngo uru rugo rubeho turimo twicaye imuhana habayeho abantu babiri kwicarana sibyo habayeho Hirwa na Clarisse abandi bantu ni by the way ni ukuvuga ngo nyoko buko yagukunda baramubaye bagukunda muri by the way urugo ni urw'abantu babiri ngo tugiye kwa Clarisse tugiye kwa Hirwa ntituvuga ngo tugiye ngo kwa namwe kandi abantu batesha umutwe ingo z'abandi zabo zarabananiye abantu bananiwe kubyara abyaye abakobwa gusa agize nta n'urugabano afite urumva rero ngikintu mbwira abantu imana yaguhaye amahirwe ukabyara umwana yese wabyara mutware nk'umugisha ubundi abandi bantu baguhaye batepuresha batagushatse n'uwo gushatse naguha puresha uzamureke ubwo wewe ugira inama wagushatse nawe njyewe inama ngira umureke ikintu mugira inama umuntu mpamvuze kugira ngo mu rugo rw'abandi bantu abariho baguhereza pressure kandi nigine nta mpamvuze kugira ngo abandi bantu batuma ukora amakosa erega ari amakosa agoye kugira ngo uyakosore Clary nk'iryo kosa ryo kuvuga ngo njyewe niteguye kubana Clary ubuzima bwanjye bwose none nabyaranye na Claude noneho muhagaze urumva Claude nawe ari kureba igitwe Clarisse yari bareba igitwe cy'uriya mwana akabona ni icya Claude kandi Claude akunda kuza mu rugo urumva agatangira kugira intimidation imbi ku mwana attitude iki umwana ntago
na wagatangira kugiramo akaba se nivuga ibi nzabivuga hehe guiltiness kabaho umwana gafatwa nabi kubw'umwa kunamagambo nabantu kuko abantu ntituzasheka rw'abantu turiho kuvuga ejo bakabwira umwana atari ko ko tubona usana ko gufata nabi ntagariso isa ni runaka twe turamuzi umwana gakurana iyo gidi akagikuba abana b'iki giye baraje zonoza yabwiye ati ngiye bambwiye ko runaka ari we data aba bana kenshi babaneye no bavuma basiriye kandi mbona umuntu afata nabi hano none ngiye uzanjyana iwacu ugatangira gukorwa isoni imbere y'abana ashaka no kutabimenya bibwiwe na akatanya kubibwirwa n'abandi ariko umwana agakora kandi gemba ndi no kuri side y'umwana mu gihe witeguye kujya kubyara umwana hanze mwereke ni wabo wose garuhangana n'ibibazo byawe nge ndi reka nkubwire ubwo se wabwira umuntu wagenda ukabwira umugabo ati rero nawe nitabyara abahungu nagiye kubyara umuhungu umuhungu si wawe kandi guya nabimubwiye akabimenya ngo umuhungu baramurira Miriya nokubeshye ngo nyinshi reka nkubwire Clarie ingo nyinshi zaba bene wacu zibanye kubera gusa kubera ko bagomba kubana ntago banezerewe uzi ntago banezerewe bro nuko baze muri comment batubwire abantu benshi barabanye kubera gusa murabakirazira ngo nta rugo rw'umunyamurengero ukora divorce divorce se ni hebata imbere yuko se abahawe amategeko abahuza n'iki cyari kiriho he ikintu gituma mubanaho n'umuntu ni spouses na vows ziba hagati yanye na Clarisse tukemezanya ko tuzabana tuzakundana tuzababarirana tuzafa ndetse ntazamuca inyuma he kuko urugo rushingiye aho ibindi byose arufite imbere yuko uzaho aho ni urugo rushingiye ubwo rero iyo aho hafashwe uzuko bera no mu mategeko nshinga ari itegeko ridutayandi ririya rero kugiririya rikorwa n'umukuru w'igihugu wenyine urumva ubwo iyo ryafashwe iryo ngiryo parlement yose iba yatwawe bameze nko gufata amateka nk'uko wabona abasirikare bakinjira muri parlement urumva ni ukuvuga ngo iyo byageze kuri urwo rwego urugo ruba rwarasenyutse kera reka ntabakomeza bakabana ngo nidushashwana bazabibona gute mukabana mutavugana mukabana mudakundanye mukabana mwaranganye imyaka n'imyaka ugashobora rwose abantu babiri mu biki mwakitandukanye umwe agashaka kumunezeza n'undi agashaka undi kurusha kubana kubera ko biriya byangiza mu mutwe ahantu udafite umunezero nta mpamvu yo kuhastikinga mwabyumvishe mwabantu mwamwumvishe so noneho ubwo rero abo badamu rwose nukuri mujye mwihangana mujye uzi uko ubanye neza n'umugabo wawe umeze neza wikita ku bandi bantu bo ku ruhande kuko urugo rwubatswe namwe bembe bababwira ngo mubyara abakobwa gusa kandi none uzasanga nibabyara abahungu gusa bazamara ni nka bino mu banyamurenge urabona nuko ngo ukumeze Clarie ushobora kubyara umwana umugaye kandi nta hantu umugaye birashoboka cyane kubera ko ibyo simbifiteho amahitamo ibyo ni Imana yonyine ibifitemo amahitamo nshaka kuba ntararebaho n'imirari n'umunsi n'umwe nkabyara umwana ufite imirari ariko ugasanga nk'uyu munsi umwana yikundiye umwana tuvuge ndamugaye nko kukuguru si n'ibintu binarenze nashaka amugaye n'ahandi umuryango ugahagarara tugiye gushaka ikimuga n'abantu umuntu iyo munenge ntiyayibonye abandi mamu bayimva ruvukuye kubera ko uyu munsi uri gutera umwana mugenzi wawe amabuye kubera ko yavutse akisanga muri iyo situation ngabeho ubuzima bwose ababaye n'umuntu wari umukunza amusiga mureke ariko wirengagije ko nawe ufite indi byara wirengagije ko wanabyaye nawe ushobora guhura n'ikintu runaka nabawe nawe bashaka umuntu yahura na mugenzi we mugenzi yananirwa kubyara ho kugira ngo mumukomeze mumukamfantinge mumukunde mumwibagize ni nubwo buremere bw'ikibazo yikoreye ahubwo mukaba bwo kumutera amabuye ya ningombe kandi mu banyamurenge ngo ntabyara ngo yongura mugabo yaragowe cyangwa ngura mugore yaragowe kandi reka no mubenda iki kiri na rusange oke ibyo biba bikureba ariko wumvije se amakuru y'umudamu nyamavira wari warakingiranye umwana umugaye ibintu nk'ibyo ibyo byose n'ubugoryi byose warabyumvise njye mbyumva ibi story nk'ibyo ngibyo umuntu ngo yabye umwana umugaka akamufungirana mu nzu abandi batamubona ngirana mu nzu umwana rwose ngo uziko Imana ishobora kugwanika kongera abandi nka batanu kandi ikaguhama impanga hakara niba uzafungirana abantu batanu bose bamugaye mu nzu Imana si umuswa Imana kubyuka mu gitondo Clarie ikabona ko iki gihe runaka idakeneye guhamo umwana Clarisse ntagari umuswa there is a reason why God
imana abonye ko ari byo biri ngombwa imana gucyari kavuga ngo mwiza ntago giye cyo kuguha umugabo kiragera ugukunda kwitaho imana ifite impamvu ya ntago nzambara usango nturagura amashashi mu nzira hehe ariko abantu tureke gushaka gukubera ko nabonye Clarisse kina ryo kimubabaza ukimuhatemo mpaka guba muri cyo kintu ntuka kivemo uzaba bari bihe byose abo nibo banyamurenge aho bamubwiye ngo harababaza yagutsindagira makana gutwikiriramo kugira ngo utazavamo bega iko numva bi nge ndi kuvuga bonzi abantu ari kukamera ndi kuvuga societe mbayemo nge n'ukuri nabaye muri societe y'abanyarwanda mba no muri societe y'abaganda yego no bafite ibintu byo bitari byiza ariko buri abanyarwanda bagira ikintu cyo they know the way to deal with the reality ni nk'abagande ni nk'abanyakenya ibikintu ntiwamushyira umukazi nanga kugira ngo n'ubu bwoko ngo nuwahiye yego Niba harabayeho nari amateka yabayeho mu Rwanda bereke ububi bw'ibyo bintu. Hee, bariga babona isomo. Babona aho byagejeje abarango. Clarisse ava amaraso. Na mwiza akava yandi. Iyo ubabaye ukubabara niko mbabara. People dushobora kubana tutari uko turi ubwoko bumwe. Kandi big ikintu bita kumuvinga on umunyarwanda n'amwe n'umugabo sha divorce ayiguha mu mahoro rwose akamuvinga kandi n'umuryango urakubohora kandi wakora n'ubundi bukwe bakabutaha n'abantu bose bagiye bakora ama divorce n'abantu bose bagiye babyarira mu rugo you have to try again nge nzagerageza amahirwe mpaka mpfuye mpaka ubonye wawe ye baba we uri ko ngewe nzagerageza amahirwe kugeza ku munota wa nyuma nta muntu yigeze kutubwira nzagerageza amahirwe kugeza mbabazi umwana wanjye uvuga ati ntago nashakwa ngo n'umwana ashakwe twese tugendere rimwe ariko no kugendera rimwe mwana kandi no kugendera rimwe burya yabonwe nanjye nkabonwe wanjye kandi twese tukenjoyinga life kwako hari umuntu wigeze cyane ko nanabyaye ndi muto yanjye umwana wanjye ubu ngubu wagira ngo ni sister wanjye hari hari umuntu wigeze kutubwira ngo ntukavuge ngo waragerageje ngurarambirwa unanirwa gute ariko wagerageje unyanirwa gute ibintu wagerageje bitarakunda ugomba kubigerageza mpaka bikunze nta mpamvu yo kuvuga ngurarambiwe ugize gute try mpaka bikunze nge mfite kugerageza mu moko yose imana yaremye utavanyemo n'ubwoko n'ubu nabumwe mwamwumvise ariko umwana wanjye uzamutse ujye umubona ariko ufite igikobwa cyiza gutya uri kumva rero ati ntuyageza mu bwoko bwose abanyarwanda abagande nta kintu bitwaye njye sindamani ku kuboko mu murenge kuri ino myaka afite ntawe umuntu waba warambonye mani ku kuboko azaze hano muri comment abivuge ntago ndambara kandi mfite amatsiko ubwo ntago witwikiye ayo manyamurenge mfite amatsiko y'ivara mana yanjye we niba rimera rite Je ni mu munsi naryambe bizabimeze bazige zakandagira abantu bose. Akubona muzanyira ubundi. Shakufukwe tsaba mbundi. Banza zana niraramo. Zaryambaranye mu rusengero badusezanye ngaruke ndiryame. Ndi bwata rikosha ubu ko ku imyaka yose niwe nari ntegereje. Nago bakwita ikiyayi wanyu. Ntago nabakayayu nkakubwira. Ngo nduta abagore bafite abagabo. Bari kubaca inyuma. Kuko nanya nkubwiza ukuri urabona abagore rwa bajya mu byaro he bari guko nge rero ndi kumwe n'umushuti wanje akagenyereka ama video umugore yamwoherereje kuri telefone kandi umugore yamwoherereje izina ry'Imana Clarisse yakubyara afite abakobwa tungana ngo ni inshuti yiwe ndamubwira nti ntubona iyi myaka yo kureba ama video yarayisimbutse kera cyane bari muri returdage nibwo akibonye nibwo akimenya ko ayo ma video abaho ubugiye ntago wabukinyereje mu video ntambe busa ngo ntware ni minota kuyareba mara iki ko nayabonye kera imyaka yo kuyareba narayareba ntari n'umukobwa numvishe mu minsi yashize nimba ari umwaka ushize washatse amaze gushaka amaze icyumweru mu rugo ahita ava mu rugo yisangira umunyakenya mu mbasa ntago nabakayayo ngo ndute
utu tuyayo twabagabo twirirwa mu makanisa tutazi uko abagore babariye nuko abana babize nuko abagore babaryamye bakirwa hari ababeshya abantu ngo barimo barasenga ntago nabakayayo ngo ndeke umugabo umenye yuko Clarisse Hirwa ari mu Rwanda akaza kukubeshya ngaje gukura ibiheko mu cyumba cyawe ntago ngiye nabakayayo ngo ndute umugore ubu ufite abana mu rugo akagenda akajya kwicara kuvuga abana b'undi mugore mugenzi wiwe ntago nabakayayo ngo ndute umugore wicara afite abana kica ubukwe bw'umwana w'undi muntu urumva n'ubuyayerega imbere y'Imana buratandukanye ibyo nabizaza kubituganiriza ubuyaye imbere y'Imana buratandukanye ntago nabakayayo ngo mbakayayo kurenza umurozi ufata uburozi akaruga umuntu akamwica agapfa nta muntu ndica nta muntu ndibira nta muntu ndicira nta n'umuntu ndabeshya ngo Imana yambwiye inde mbeshya ko Imana twahuri henga imbwire ntago nabakayayo ngo ndute umugabo ubyuka akajya mu ikanisa kuva kwa mbere kugeza ku cyumweru adafite akazi akora umugore akavunika wenyine akarera abana ngo umbwire ngo ngende akayayo kandi umugabo ari ugomba gupfa ntago nabakayayo ngo ndeke mbakayayo kurenza abantu bapasiteri abapasiteri baradusabirije abapasiteri baradusaba tukaruha tukavuza Niki cyabaye kabasiteri batega intoki cyane wazampaye ari umupasiteri ari igihe tuvuga bino bintu mukagira ku cyumweru avuga indimi imbere y'abantu akavanga Imana yamubwiye mwaho uramarangoza gatega intoki ku byo bintu bifite amakuru ubu se naba ndakayayo kuruta uwo uzabituganiza ubwo abapasiteri baradusabye ubu nabakayayo nkaruta abagabo bakuru bafite abakazana n'abana birwa bafite abana b'abantu ku ngufu barahari hano hanze hakorerwa amaviolence amaviolence arakorwa reka nkubwire kare abantu bakaviola abana batumwa n'imya bakarenganya umuryango ukavuga ngo abantu nibabimenye tuzabivuga bakabitwikira bakabyuma ariko abizi ko umugabo runaka yaje mu rugo rwabo kubasura akabafatira umwana ku ngufu bakaceceka ntibabivuge abandi bantu bazabyumva gute umuco uwo mwana ubuzima bwe buzaba bupfuye umwana akaba deviated from 10 years nge ibyo bintu ndi kukubwira mba mbifiteho amakuru kandi apana mu yandi moko mu banyamurenge mana we ni ukubasabira niyo mpamvu mubwira ngo abantu bose nahoze abantu bafite n'abapangayi si beza umugeze ngo umuntu n'imyaka 25 ngo ni umupangayi muzi ubushize wabitubwiyeho utubwira ati abantu mupangira abantu abapangayi ku banyarwanda ni abantu bacumbitse mu rugo rwawe abapanga yitwebwe iwacu mu Rwanda subize se ko ari abantu bakodesha amazu abo se abapanga yitwebwe hano muri Kenya bo twita apanga ni umuntu kuza ngo mvukana na Clarisse akaza akaba muza akahemwa akamara n'imyaka 5 ngo yarapanze kwaga ugura apanga ugura mucumbikiye akuko ari umuvandimwe kuko ari iki no bita abanyamurenge no bita bapangaye ukaza ngo ngura mucumbike ugize gute ugacumbikira umuntu w'umugabo umuntu ugejeje imyaka yo kugenda agashaka ubuzima akamenya ngo umuntu ararinza aragutya umuntu nuko yishyura renti umuntu ukabaho nuko umuntu abakaba umugabo nuko ndi umukobwa ukuze mugiye gushaka bitarakunda I can stay my life nige kwigaburira kwitunga kugira gute ukamufata ukamushyira mu rugo ugafata umugabo ukamushyira mu rugo harimo abana ubundi akabahera ku murongo wowe ukajya ugira ngo ufite abana kumbe abagore kandi naho ubimenye ukabona nta kintu cyakora abantu mukwiye kujijuka hano ntabwo tukiri mu misozi ibintu nk'ibyo ngibyo buriya ihwa ryagaragaye ntabwo riba rikisha isuka abantu muri aho ibintu nk'ibyo bikaba mujye mureka amategeko abikorewe no muri sosiyete n'abandi babera isomo ariko ngo nimva ngo ni uvuga iki umuco utwikira ibibi mbese ni umuco uvuga iki ku kintu bita umuco ye nkunda umuco ni mwiza umuco hari ibintu byinshi utuma umuntu adakora nk'umuntu ariko abantu baraje bihisha mu muco karari bakoreramo amanyanga abantu bamaze kwangisha abantu umuco ukarebana n'imininga y'umuco ukayibura
ubundi umuco wenda amategeko kenshi ni ururimi niyo mpamvu ugibona n'aba batabanyamurenge n'abanyarwanda kuko ikinyamurenge n'ikinyarwanda nta difference ihari n'uburyo dukoramo wenda ibintu byacu byinshi namwe the same way mukoramo ibintu byanyu ariko ibibindi bindi by'ubuzima buri social busanzwe abantu baraje bihisha mu muco mu muco bakoreramo amanyanga bakoreramo ibintu vurugu bakoreramo ibintu bibi by'akavuyo biteye iseseme ariko kubera umuco mugatwikira kubera umuco mugatwikira ugasanga uri gushaka na miningi y'umuco wanayibuze umuco ni mwiza pe kandi umuco ni mwiza ariko natwe n'umuco wacu turi kwifashisha umuco ngo tugira ibyo twangiza ahubwo twifashe tugira ibyo twubaka tugira ibintu twongera values twongera mu mibereho yacu ya buri munsi kandi n'umuco duvane kuri extent imwe dushyire ku yindi niba ari amakanisa nk'abantu wenda ari mu makanisa ko ni kanisa nabyo nabonye byarabaye umuco amakanisa gatwe mu banyamurenge yabaye umuco ni part of umuco ni kuko tuzi ko nyine musenga cyane mu rusengero mu rusengero kuko bataza basenga ngo ibitangaza bigaragara bigabifatika bibi gusenga ni byiza ariko kwikisha mu nsengero ngo kuba mu rusengero cyane niho umuco niba ari n'umuco insengero nazo zigire development natwe tujye tubona aba bishop aje ariko bari muri za vewiti nk'abandi tubone za charities izindi nsengero reka nkubwire zifasha imfubyi zigafasha abapfaka mu buryo bugaragara insengero zifite amashuri mu buryo bugaragara izanyu zifite iki mana we simbi twebwe insengero zacu zikomeje gutuma abantu gusaba baba bakene bakora ibintu biri nonsense badakora gusa bari mu bayimbungerezi gusa ngo ni urusengero ye birambabaza nk'umuntu birababaje kabisa ugasanga umuntu reka nkubwiye Clary afite gahunda yo gukora ubukwe adafite n'amafaranga yo gukwa yego ubuze udafite amafaranga yo gukwa ufite amafaranga yo gutunga umugore umwana w'abandi akishimira ubwo abakobwa namwe mukunda excitement z'ubukwe nzamayara nanjye ndarikunda narishaka ariko ngiye nkunda no gutekereza kuri next life after yivara nabyo mba ndi kubitekerezaho ugashamaduka ivara bakagukubita ivara ukaryama rukagira gute wagera mu rugo icyumweru kimwe mukarya ku birongoranwa cya kabiri ugatangira guhamagara isi yose mumfashe ako mwebwe ngo iwanyu murafashanya cyane ni iki bafashanya kuko ngo n'ubukwe mu ubukorerwa n'umuryango ariko buriya kankubwire ase ku mugande erega ubukwe ni ubwo umunzi umwe karari niba mu muryango ukoreye ubukwe uzana gutura uzana kwishyurira abana ishuri uzana kujyana kwa muganga warwaye nabwo ibyo bintu mujye mubitekerezaho neza ubukwe ni ubukwe it's just for one day zwana ugira n'umuntu iwanyu gufasha aho hanze kwishyurira inzu nk'abana nk'abakobwa bagira basebukwe n'abanyirabukwe babishyurira amazu nibo baza bakakubwira ni pressure ubumeze nk'uwashatswe n'abantu babiri ukwishyurira inzu aragutegeka n'uwagushatse nawe agutegeka uwo kwishyurira inzu nanakurakaza ntiwavuga uravuga gute nuvuga barakata mbega ubuzima ubwo buzima buragoye n'ubufasha butari ubufasha ubwo buzima buragoye kandi benshi barabwita biruka rwose nk'ubu umuntu akaba ashaka ni ikigabo cy'ikinebwe kidakora ngo gifite nyina muri Amerika rwose nyina w'uwo muntu ugiye kugushaka babawe senti umukobwa ugasanga ashatse igihungu cy'igisinzi cy'ikimayi bobo bamaze kuri yuriya ni gute wabonye ngo se na nyina bari muri Amerika akariko gusubiza ariko se koko numva ese ni nyina na se bazagutegeka nawe agutegeke urumva bariya abantu bishyura inzu ubuntu ufite no kubarakaza n'umunsi n'uyu n'umwe niyo baba bari babari mu ikosa ni wowe usaba imbabazi neza ubwo si uburetwa cyane uburetwa se buvugwa ahubwo murusha kuba n'umuhungu wabo iyo akubabaje ni wowe uri mu makosa urajya hehe uravuga iki mbega mbega senti mbabara ikiganza cy'umunsi tugisoreza aha ariko uzagaruka uzagaruka tuvugaho Clarisse azajya ntamo
uzino naho akantu tuzagaruka tuvugaho tuzavuga ku bagabo uri kumva bashaka abagore bajya hanze bakabasubiza iwabo nta kibazo tuzabivugeho ko nabwo ari ubundi buretwa se yega turi muri mo noneho tuvuge no kuri ibyo bintu turi muri modern slave twavuye muri bwa buretwa bw'abazungu ubu ushaka kumpindura umuretwa wawe kandi bigakunda ubu ushaka kubera umu ushaka kugira umuretwa mu Rwanda kwa ku 1000 cyangwa 10 byo mu Rwanda kamushyira ruka ni gutya haguruka agaguruka icara nturyame saa 8 ndaba ndi kuri telefone ntaryame ntuhagarare ntahagarare noneho tuvuge no kuri abo bakobwa ushobora kujya gushaka umuntu ngo nuko ngo ari muri Amerika hari umupapa twaganiye ubwashize avuga ngo ugasanga ngo umusore w'umunebwe uri aho ngaho ubamuhaye ngo gikecuru ni cyaviza tu ngo gikecuru rukukuri kandi ari umwana w'umusore ungana na Frank ka Frank hari atugashakira igikecuru ariko nta gihari ndi kandi ka Frank karasa nk'abanyabyinshi ewo dutama gutyo mugiye urumva gari nta kibazo tumutamo umukecuru akamushakira viza yagera hari ya Frank avano twabivuganye nugera hari ya we mare kubona gusa ibipapuro kwa muhindura system Frank nakagaruka gashaka uwo yashakaga hehe ibintu bibi hehe so nubuhemu ariko ni ibintu abantu bajyamo babize ni ibintu abantu kankubwiye ariko umukecuru wabazi ko arongowe abizi hehe nawe abizi ko atarongowe abizi ko arakabiza niyo mpamvu abanyabwenge kuri abo bakecuru inama nababwira abantu bari hanze nzajya ubizi kuri umukecuru uzi ko ashatse agahungu kahanga ujye utinda kumudekara nabanza asaze muzahurira ngo nari umuzehe nawe urundi mukecuru ariko abazehe mwana abazehe abazehe babona utwana dutoya niba hari amategeko abarengera hati niba umugabo aje muri Amerika ariwe wamuzanye nibesha akajya gushaka undi mugore bazamusubize muri Afurika wareba ukuntu ibyo bintu bigabanuka ariko ubu ngubu ni viza kandi Imana ijya ibaha umugisha gucira inzira abandi Santia rwose Imana ijya ibaha umugisha Santia rwose mba ujye unkorera umuti kabisa ujye unganiriza ibintu nkumva ndabyumva neza Imana ijya ibaha umugisha kabisa kubacira inzira none Okay, senti. Uziko gakubire tutararangira. Niba kuri gikobwa kize gitoya. Kibiraso byiza. Bagafata ni igicecuru kiri muri Amerika kire kitameze neza. Umwana afite nge ndu umuhungu. Mamanje bankamwereka abageni bombi. Atarabaza ngo ese aka gakobwa anza uyu atuye he? Kamwe atuye mu Jakayore. Atatuye mu Jaka. Naho uyu nguyu atuye muri Amerika. Nyabuno umukazano hanze. Azajya twishyurira inzu. Ugasigara igikecuru kikeguka umwana ati nyabona umukazana ayiwewe atanamuzi barimo barabenga abana bacu b'imyaka 25 ngo barajinze imyaka 20 bakajya gushaka abakecuru bo muri Amerika b'imyaka 40 kandi umuryango wose ugahurura ubukwe bugataha ikindi kintu nshaka ko tuzavugaho nanone ni inkuru nyine numvishe umugabo w'umunyamurenge yashakanye n'umunyamurenge kazi bamara imyaka almost 20 years batarabona urubyaro noneho baza kumushakira umukobwa inaha ukiri mutoya ariko niba ari umunyarwanda kazi amubyarije abikoze birakunda amubyarira umwana amaze kumubyarira umwana nyine urumva yari umugore wo kubyara noneho amubyarira nyine umwana ariko abana n'undi n'uwo mugore muri Amerika barakomeza barabana barabana nyine akumva uwo nguwo wahanga akaba ari uwo kubyara nyine wo kubyara uriya akaba ari uwo mu rugo uyu akaba ari uwo kubyara uyu mbese ni factory y'abana ariko noneho uyu nawe yaramenye ubwenge akakubyara umwana wa kabiri fuga ati ubundi umuntu kuba yanyishyurira inzu yagira gute bingira factory sarakuye umwana wa kabiri noneho hashize indi myaka nk'ine cyangwa itanu after iyo yose bari bamaze baza kubyara babandi batabyara umugore aza kubyara aho ngo yari indi story nzi ari nayo dusorezaho kandi uwo muntu ntari kure ari hano niba nabyumva umugabo ni nk'ariye wari ufite ikibazo umukobwa ari okay bamara almost 5 years they try biranga noneho umugabo
murumuna waraza murumuna waje atebye shoti goririnjira goro yinjiye injira mu muhungu ariko abapasteri bahanga no kwigingiriza ngo Yesu yari yaravuze ko bazabyara Yesu yari yaravuze ko bazabyara yari yarabitweretse none birakunze birabaye uko bitangaza byarabaye twarasenze hano kuri uyu musozi wa Gidura Imana yaratubwi kandi ubuze igitangaza kiri he kandi ubwana taru urumba urumba uriya ntari mubi narabyaye ayo warabizi katabyaye urumva iyo warabizi katabyaye umugabo warabizi nabirirwa baduteka hari bitwe ngo Yesu yari yaravuze nabo barabizi ku mwana ruwa warunaka nabo barabizi nabo babizi nyine nibyo ndiri kuvuga ngo ni umuco ariko ngiye si umugabo nta kibazo mfitanye nawe none abo bakiriye diri gashamo nta cyo kumugora yakeneye umwana nta kintu bitwa ariko ngiye abantu baba barimo baransiza nabagiye ku musozi ako serka nkubaza urukundo ruba rugihari urukundo ruba rwarashize kera ruba rugihari ku buryo wa mwana amukunda nkuwe kandi abizi neza nyine niyo mwaba ngo abanyamurenge bagendera muri denial baba muri denial baba muri fake life urumva baba muri fake life kubeshya kubeshyera imana kubeshyera umuco kugira gute ariko reka nkubwiye niba ngiye nshakanye na Clarisse tukabona kukubyara bidashaka gukunda kabona yuko ngiye kubana nawe ubuzima bwacu turuko nguko bitagikunze aho kugira ngo ngenye nige kubyara n'umuntu runaka nzanira umwana hano kubeshya umwana no kubeshya abantu aho gahika ni mpuvone cyangwa se wende bikaba mu bwumvikane umugabo wanjye nakabizi ku mwana ruwa runaka none nakabizi nafite access ku mwana wiwe he nkuko abazungu babikora South Africa barabikora umugore yemereye kuba poligame South Africa umugore yemereye kubana n'abagabo yemereye gushaka n'abagabo barenze umwe eh urumva ni nkuko n'umugabo naye yemereye gushaka abagabo barenze umwe abagore barenze umwe ariko apana kubana ibi bingi byo kubeshya uriya mukamavana aho umwana wiwe abizi ejo ndakaza kura kamwe ati nuwanje nahirwa karira umwana nawe nahirwa narabizi kwenda n'umwana ataruwe nibyo akora bikora mafareti do it kubera umuco kubera umuco that is a fake life baba we urumva so nibyo nayo ndagaje icyanse keshe si cy'abantu bagize bigakonda ko buri mugore buriye kugira umugore umwana ni achievement by the way umugore ufata byapfana akababara umene uzi ko umugore utabyaye ariko ntashaka agira umunezero kurusha umugore washatswe ariko ntabyare ntabwo byo mbyumvise umugore utashatswe ariko akabyara abana bashaka kumuhereza ibyishimo ariko umugore ashatswe ntabyara most of time ugira insecurity n'umunezero urashira unibyiringiro ariko iyo ufite abana bawe ubona byose Yesu yabikoze byakunze niyo mpamvu nifuriza n'umugore ahari hose byaranze n'ukuri Imana ifungura imiryango igukubitemo igutemo kabisa bibonera kano urumva ariko ibyo kubeshya ngo Yesu ngo nari ngo ku musozi wa Gidura ngo numva yuko Imana mbwenge kandi twe tuzi umuntu wabikora ari n'undi warwaye igitunu Iyo niyo ya nyuma dusoreza izo ubutaha uzazigura wowe kandi nabwo izo muri zanjye utaziguze undi yarwaye igipfunu maze waretse guseka yaba afite inkuru nyinshi nanjye njye sinansanga mu rugo ariko nanjye like muri karakteri zanjye nkunda gusoma I like so much gusoma udutabo twose twose ngira ngo nari kuba storyteller Nene ni zindimi kubera gukunda nyine gusoma nkunda kureba makuru nkunda ku amatwi yange igihe cyose ababanguruye mbese utwo nakubwira turabwira utwo dukuru sente namwe zatumabwira utwo dukuru ariko turi mama somo by the way ndabwira mushene we muri mushene nkubwira uvane imisomo ryawe hano ku munwa ndi wa mbere noneho arwaye igituntu ngo yarazereraga yajyaga agenda nyine mu bagore benshi akava ha akajya Uganda akajya mu Rwanda akagira gute akagaruka hano agashambura ibiheka agafata arwaye igituntu aho kugira ngo ajye kwa muganga kwivuza abayumbi bagakomeza bakuzura namukubitemo kabiri uzamura base barasirimba ibizima byose bimwe si babimara uko babimara yuriya nikagira gute ni karemba abanyamurenge se kwakundi kwabo bahimba baratangira barahimbye ngo umugore yaramuroze umugore abaye umurozi
kubera ko bari baregeze kujya misunderstanding n'umugore kubera kumuca inyuma no kujya he no kugira gute no kugira gute bararera avuga ati uyu mugore ukuntu yari yararakariye umugabo niki ubu wasanga yamuruze ngo amwice asigare wenyine sha umugore ararira agira agahinda aravuga ati nubwo mba nagirana n'ibibazo n'umugabo ntago byageraho mwihuriza gupfa sinamwica sinagira gute sha barabanje ngo barasenze bigeze ku munota wa nyuma abantu nibo urumvaga ku buryo uriya mugore ageze ahantu nyirabuko ageze aza mu nzu gutya arimo abana akambwira ati uri umuruzi ariko umwana wanjye napfuzamurye abo ni abanyamurenge bro ntabwo ari abarundi ndi kukubwira kandi ntibari kure bari hano hafi yawe nk'iryo foto wambaye ku munota wa nyuma haza abagabo batekereza nk'uko ntekereza ko ngiye umuntu ntabwo yarwara icyumweru ngo ndeke kumujyana kwa muganga ngiye uburozi kereka kwa muganga bakamumusangamo barahabwa ati uyu muntu kuki tutamujyana kwa muganga kwa mama harusi he bapime barebe ibipimo barebe uzi ko igituntu kijya kihisha baramujyanye hano hambere babuze indwara ariko baravuga ati ariko uyu muntu ukuntu ari gukorora nk'inka none yaba afitemo kano kantu babohereza ku bitaro bindi bikomeye mu mujyi bageze mu mujyi baragitora ubwo bagiye no kugitora amaze no kucyanduza abana abana bose mu rugo barwaye bakoroye ibitanga bari atangira akire arakira twakubise ibisimba by'iminsi itanu amaze gukira ngo uburozi bwari ariko twebwe icyo twari twavuganye n'imana twari twumishijwe iry'imana rivuga ko umurage mwemwe numvaga nahabura nkajya kunyomoza abantu mwemwe avuganye n'imana umuntu agiye kwa muganga iki gihe yasereje abantu umugore yabaye igituko yabaye igicibwa umuntu arwaye igituntu aho kugira ngo ajye kwa muganga bajye kumuvuza umwe muri hano ngo imana yavuze none baramuvuye kwa muganga arakize ngo imana yari yarabibwiye ibyo ni bimwe mu bintu byatumye Kagame afunga insengero niyo mpamvu tunifuza yiba byashobokaga akajya n'umuntu udufungira nk'insengero z'ahangaha zabaye nka dushe rumwe ruraha urundi ruraha kandi bose basenga ikintu kimwe bose bavuga ikintu kimwe kugira ngo bihurize hamwe bakore urusengero rumwe rugira amahame rugira rugenga rukora ibintu buri wese araryama akarota yarota ngo imana yamweretse nakubera umuyoboke guhera umunsi tugafungura ikanisa kandi I can't be a preacher mwiza cyane ahubwo turarifunguye rero nabo umuvuga butumwa urumva ugafungura ikanisa hano kandi imana igatangira ikavuga igakora ikavuga ariko ikintu cyatumye Kagame buriya afunga isengero ni ibintu by'ubupfumbafu nk'ibingi abantu babeshye imana noneho kurya abantu amafaranga babeshye ibiheko kubikura ni amafaranga ubu umuntu amenye ko hirwa adahari ejo mu gitondo abyuka aza gukura ibiheko mu cyumba ariko se uzatuganiriza ku bintu by'ibihe njye narabwiye ngo ujye umuntu uzansanga igiheko naka kinkureho azakireke kinyice turebe kubera ko nibo babizana si amagufwa n'uduti tw'imyambi n'ibibiriti bazana agahuza akazirika akaza mwicanya no nkajya gupfundika nkajya gukuraho ati dore ngibi wari upfuye warushe yari ari nzi ko ari ubumaji ubwe umwanya twicanye n'uzina simba nagushagetse ikintu uba wacyumvishe umwanya twicaranye hano nese ko hari ababikura kure guys mva reka tubasezere inkuru za Cynthia ntitwazirangiza reka tubasezere umva mwandike hasi noneho ibintu tuzaganira byose tuzajya tubaha mushene twavangavanze twavuze mushene oya ariko byose byari byiza ariko bibiri iravuga ngo byose biberera hamwe kugira gute kudushimisha murongo ntabwo uhimbye senze si bibiriya nzahuza kukubwira no byose biberera hamwe kugira ngo ute kudushimisha kutuzanira ibyiza n'ibyo twavuze bitarimo kwica bikaba bitarimo kwiba bikaba bitarimo kuroga ni ukuri byose ni cocktail it's a cocktail juice so guys mukore subscribe share comment ku biganiro bya Hirwa and Clarisse Cynthia wanyu nyine tuzongera tumugarure mwandike munsi kandi muvugishe kuri muri comment mwandike kandi mushyireho nyinshi tuzire nzaze so ngosho nuko uriwe mujye mutanga comment mutubwire sibyo so ni dushinga urusengero na Cynthia muzatubera abayoboke ni turushinga kandi hano muri Kenya biroroshye tuzahera hangaha ya Nyaritari iyi nzu nini ubwo ibintu byose nshaka tuzabikora njye nzajya mvuga indimi ariko numvise ngo si igifaransa se bingoroporo ngo putini ngo kiriya mugore umwe wavuze ngo amabuno aramuremereye
sukujya muri muri hasos ni nduri ya mugoro mu Rwanda ni garase ariko grace wambi nkoni ngo mukute imana yanjye jamuzana we jamuzi naje mu Rwanda zagendurira mwana wa kibirinduye nuri ya mugore warajibonye oya oya nabona kibonye ndikwereza ku mwana rinye uyera kibirinduye agishira heze nicyo kintu ikibuno jamuzi naje mu Rwanda mwana wa kibirinduye tuzibirandurana Kali sori mzee wa kibiri nduye. Iwari jagori yati. Ari kono nonduwe. Nuka maza ya tujanya. Nuku ni manye mwana ya kibiri nduye. Yesu ni mazima. Nani ngo grase. Mise unga ngo grase. Ya kibiri nduye. Yesu la manuka. Jom zile jamu kwa nakara kana zaga kubitu. Kakana kakana rajwa di. Aku ni ko karin juga ada cibiri indu. Karin, gua ada cibiri indu ya. Ada kah cibiri indu ya? Nono sedze yo. Guys, mereka tu asal jangan aku ni berada cibiri indu ya. So, murah pun jangan kuri cerai rumah ni kris. Subscribe, share, comment. Sekarang dia ada cibiri indu. Ngomong mungkin lagi jangan sih mungkin saya jangan tahu kau betul ngaji mumut. Ni chijera jezo. Obi mwana mwure mwaka wa mkubita. Na mkubita mwutuki mwuzi. Na mwa mwaza. Aba, utoshari kuchigani ilo. Jeza aja mwurugwa ni chenu chenjanya riu mwana wa chibirindu. Wa chibirindu. So guys, jena sezera yewoja. Uli chichinu cha birindu za nubu tulasha chiga. Nasko tulami birindu. Subscribe, share, comment down below. Turabakunda cyane. Ciao, ciao. I don't believe my eyes.